Dupfike ko turi amaraso amwe, tukaba twirirwa dushimana. Naje kuba noga mwana gabanya umwanda utajya uhora unuka. Ubundi ushaka ko usa nabi. Oya, ni ubwa mbere. Ni ubwa mbere nari ngize umwanda ungana siko nari maze nk'ukwezi noga mu mutwe. Urubaze? Nk'ukwezi. Muri se wowe n'ubundi kutaca. Yamba. Wowe n'ubundi nakubonye ntabwo bakoga ngo mahano upfe gutya. Ngeze ndi wowe umusore uri igikara ntabwo. Umutwe wanjye ni uko None se cyo kugashiraho. Ubu ushaka ko icyo ishyiramo gusa? Nshaka ko icyo gishyiramo. Ndavuga ati nzongera koga hashize nk'ukwezi. Ujye sha. Nkajya nogera rimwe. Ujye woga rwose, buriya koga mu mutwe biba ari byiza. Umutwe wawe ko ugorana kucara. Uyu niwo bavuga ngo ni akasamutwe. Ni akasamutwe. Birumvikana ni akasamutwe koko. Ahubwo ndi kumva. Rero byagenze gute? Byagenze gute kwiki? Umusatsi wanjye ndi kumva wakomeye. Abantu mudakunda koga mu mutwe mukunda kugira umutwe ukomeye. Uno musatsi ukagenda ugakomera ku buryo ukoramo ukumva nyine umusatsi wabaye akasamutwe koko. Ndi kumva no mu mazi wagira ngo harimo isukari. Ibintu biri Ego umutwe wawe urimo umwanda mwinshi nakura amazi utasa gutya. Usukura amazi uri koga se? Reka reka. Uraza kubibona nureba. Biteye bukura amazi woza sawa. Ntawe tekereza ibyo bintu. Kandi nayasutse asa neza. Kandi nyine ufite umwanda mu mutwe. Sha, ubusa nabi mwana. Ntabwo nazanye amazi asa gutya. Wakizemo ibitaka. Wapi no kuyasaga? Wapi zakoze ku bitaka wapi? We! Ntabwo wacika. Hagarara ahantu utaho. Yarafre. Yora. Muhungu wanjye akaba agiye mu Budage noneho ndagaze. Ntagenda. Kandi ngomba kugenda nambaye na uniform. Ewa kugira ngo bigaragare buri munyeshuri ageze muri gare ntagatinda. Nta mikino. Ubundi rega we narakubwiye. Ubwonko bwawe ni igice. Aya Yarafre. Uyu munsi rwose kubera urugendo rwawe nishimiye ntabwo nenda gutongana nawe ushaka ko Oya ntunuke sinakubwiye se ko ubu uzankumbura ikintu kimwe. Indwara yanjye nawe. Ariko uziko nawe nzajya mbikumbura nkabigerageza. Ubuse arugura ajyana imyenda myinshi ra? Oya. Uzagura imidage. Imyenda y'imidage. Uzagura imyenda y'imidage dore ikabutura ngiye kujya nyambara si wajya kujyana gutembera. Arugura ajyana. Ako gashyiremo. Aka? Ukunda amakabutura niba bamushira yakwanze abona uri umwana nyine kubera amakabutura. Dore ubundi ako kagapariza kajyanye. Anziza ko ndi mugufi. None se? Bugira ngo imyenda ujyanye myinshi ntiyazakuberaho. Uri imyenda y'iminyarwanda ukageza mu Budage. Dore nazagerayo nkakura. Wajya unyura ku bantu bakavuga ngo uriya muntu yambaye iminyarwanda, ariko iyo uri wambaye imidage. Ngira ngo ibura n'abantu b'abanyarwanda bambaye imyenda y'iminyarwanda. Bazajya bambana bahita bavuga ati idage. Iyi mashini se wayipakira se uyijyana? Oya gashyiremo. Ese ubwo nasiga imashini. Ese ubwo wasiga imashini ukaba ujyanye iki? Nawe rero rivuwayo. Ntabwo wasiga imashini. Ariko iyi shati y'umweru yisige ntacyo. Ako gasigarana. Iyi shati ntacyo. Aburaga Rafre. Naravuze ati nanjye kuba nagura agasimati tukajya tuvugana ngese byantwaye. Sinumva se ko icyo gitekerezo yikize. Nanjye narakaguze uzajya uyishyira ku meza nanjye nyishyire ku meza. Nzajya gasa nkaho ari akana kayo. Nzajya nkumbura gutukana nzajya nkwamagara. Ahubwo se turiya nta kuntu twajya dukiranira kuri video call. Tukakirana wenda bikumbura nzabikumbura ndabizi neza. Uri ikimara. Atumenye waretse tukarwana bwanjye. Asikuvuga. Ngenda tuba. Ngabagenzi rero akibazo se. Uvunnye disi ukagenda. Nkagera mu Budage navunitse. Kandi buriya uri umudage wanakoresha. Ntabwo wari ubyemeye. Kandi mbona ubwonko bwawe imitekerereze yabwo ireshya. Ntabwo uzakenera cagi nyarwanda. Cyangwa amacagi y'amadage. Ntabwo irenga. Amacagi y'amadage n'abanyarwanda. Ndashaka y'idage. Idage. Idage. Amadage y'amacagi abakomeye. Nanjye ryashirije. Nk'umuntu ugiye mu Budage uzaberayo umudage gatsinda. Boga ari umudage. Kabisa. Igiye kuba ikidage. Ngiye kugenda mvuga ngo Budage nyaho. Nyaho idage. Nyaho. Ako noza umudage wa muhungu. Dore uragiye. Nta kintu tureka. Ntacyo ndumva yego ibintu byose uzahindura ugire ibidage kubera ko ibi ni ibinyarwanda. Ibindi ndabikora ngeze ku kibuga cy'indege. Yego ikibuga cy'indege. Uzahita indege? Harya ntabwo mperekeza ra. Urasa umuntu ugiye gutega imodoka gusa ujyana nakwiga nkugeza kure. Nakubwira ngo urugendo rwiza gusa. Mperekeza ungeze hano. Ndakugeza ku muryango nyine ntacyo. Ngeze ariko nyine gusa nyine tuzakirana gute koko? Kuri nyoko. Sha, yewe akira. Akira. Ragiye budage. Nzakumbura imbwa. Imbwa? Ujya kuzibona hano hanze hano hafi. Nzakumbura. Ubona ubukene nabwo dukirana uzabona none kuri video ko urugendo rwiza. Njya hasi. Yarazi iyi mashini uriya mwumva ari ikigoryi bibonye nta no gukebaguza. Nabonye ko agiye baje kubatora ngo baterye ibyo ashigaje. Ntabwo agenda muri twireke urabona nta murega wanjye sigara twireba n'agafilime ubu ugiye kuyandeba filime baba nijoro filime baba nijoro filime. Chingo uhinduke basi.